ubushakashatsi bwanjye impamvu nabwerekeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi nuko hari byinshi bona bitavugwa kandi ababizi bakabitubwiye bariho baducika kuducika ntago ari uguhunga cyangwa iki ahubwo ni uko imyaka igenda ishira harimo no kuba babyibagirwa no kuba basaza aha rero turi muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda tugiye kuganira n'umwe mu banyeshuri bize muri iyi kaminuza ndetse bakaba banahakora turagirana ikiganiro kigufi impamvu uvuga kigufi ya ntabwo ari uko ari cyo afite cyangwa ari cyo yifuza kuduha ahubwo ni uko kuvuga amateka ya Jenoside by'umwihariko utayavuga umunsi umwe cyangwa se mu isaha cyangwa mu masaha abiri ngo irangire mwatangira mutwibwira nitwa Byanafashe Deo nabandi umwarimu w'amateka hano muri kaminuza hashize imyaka 18 naranahize kuva muri 67 kugera muri 70 havana n'abanyabumenyi bitaga akaruriya muri histoire geography twamaraga imyaka 3 twaba dushobora kujya kwigisha ibyo twabaga turangijemo muri secondaire wavuye muri kaminuza ryari naharangije muri 77 kwa karindwi ku buryo ubwo natangiye gukora muri secondaire na petit seminaire y'isave mu kwa cumi 1977 hanyuma isave se hari petit seminaire isave iyi iri ku kwa Rwanda niho yabaga yahavuye muri 72 ukwa cyenda ukwa cumi ijya ku kwa Rwanda nagira ngo mbabaze muvuye isave mwagiye gukorera he mwaduha amateka y'ubuzima bwanyu muri make tuvuye isave twavuye isave muri 70 71 72 oya twatangiye isave muri 70 71 72 turi isave turigisha 72 mbigeze muri kwa cumi 72 72 72 twimukira I Butare kwa Rwanda sibyo 73 groupe scolaire na université batera petit seminaire ku Karwanda aho nigishaga ndahunga hongera I Burundi ubwo turi muri 73 Burundi nahavuye naho nahigishije nk'amezi 6 muri 73 nyine mu kwa cyenda ubwo twari duhunze mu kwa gatatu kwa kabiri kwa gatatu mu kwa cyenda nagiye kwiga muri Zaire Kongo y'ubungu RDC mpiga imyaka 2004-2005 ngaruka I Burundi nzi Burundi ndahigisha muri atene secondaire y'I Bujumbura 75 75 ubwo niho narangije muri Zaire 76 77 mpagaritse kwigisha I Burundi
njya gukora doktora mu Bufaransa. Irindwi n'umunani, irindwi n'icyenda, inani, inani na rimwe, nibwo narangije doktora, nibwo ngiye muri Congo Brazzaville. Niho nigishije rero kugeza muri 2023. Muri icyenda na kane nako kugeza ndumva narahasezeye mu kwa 12 ndaza, ariko famiye nayizanye nayigeranye hano I Butare, tuje nje kwigisha muri universite muri mu kwa mbere 1995. Nagira ngo mbabaze aho hose mwize iyo nzira yose mwanyuze mwahakuye iyihe nivu? Nahakuye PhD muri histoire. Muri histoire bivuze kuri docteur muri histoire? Yego. Dusubiye inyuma gatoya, hahandi mwatubwiye ko abanyeshuri bisave cyangwa se ababateye barabahe banyeshuri, ni abanyeshuri basubiranyemo gusa cyangwa byari bishingiye ku moko nk'uko tuzi mu Rwanda? Harimo iby'amoko bisa nk'aho byigishijwe abanyeshuri n'abakozi ba leta, tuvuge ndetse abo mu bintu by'ubumaneko bazaga mu mashuri bagashakamo abanyeshuri b'ibyitso bazajya bakoresha. Abanyeshuri b'ibyitso rero babo, kuko ni ibintu byavuye I Kigali byo kwirukana abanyeshuri b'Abatutsi mu mashuri I Kigali yabizanye, noneho ikajya igira abanyeshuri byigisha, baje kuvamo ikintu cyitwa bajyaga biyita Comité de la République. Nimo bajyaga imbere y'abandi bagatera ishuri iri n'iri, ariko mbere yo kuritera barabanje gukora liste y'abanyeshuri n'abarimu ngo badashakwa aho ngaho. Bukeye rero umunsi bavuze bakaza, basanga ugihari bakagukubita bakakwirukankana, harimo ababiguyemo icyo gihe, ariko abenshi bari ukase barahaba barakomereka, ariko hanyuma barakira babasha no guhunga, abandi ndetse barongera baguma mu gihugu. Bivuze ngo ubwo ni mu wuhe mwaka? 2023, hagati ya fin fevrier. Kuko ubwo ubutegetsi bwahindutse, Habyarimana yafashe ubutegetsi mu kwa karindwi, byaratangiye mu kwa kabiri kurangira 2023. Hanyuma nagira ngo mbabaze amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 agaragaza ko kwinjira muri mu mashuri mu Rwanda cyangwa se no muri kaminuza, yaba kaminuza nkuru y'u Rwanda yaba n'amashuri makuru, kwinjiramo byari bigoye. Byasabaga iki kugira ngo bayinjiremo? Byagiye bigorana, birushaho kugorana, ariko ku ngoma ya Kayibanda wadukanye ibyo by'Abahutu n'Abatutsi n'abari bamufashije b'Ababiligi barakomeje bararwarwaza, ku buryo aho universite iyingiyi bayishyiriyeho yariyo ishuri rikuru rya mbere ribonetse, bashyiragamo abarangije imanite bose bafite amanota yo kujyayo, abenshi babaga bayabonye. Ariko noneho ntabwo wahitagamo aho ujya, baguhitiragamo fakulite, noneho ukazaza ukaba ariyo ujyamo, urumva. Nyuma bamaze kugenda baba benshi ku bwa Habyarimana, Habyarimana yadukana noneho kwimana pe. Tukiri inyuma gatoya, baguhitiragamo bakurikije iki? Bakurikije aho wize, hari za koleje nyinshi za enseignement littéraire, hano naho
ibintu by'imibare na za siyanse byari bitarakomera cyane faculté de lettres na za siyanse économique nibyo byagaragaraga usanga rero na senyuma secondaire structure yayo yari ijyanye n'ibyo ngibyo no bivuze ngo bajya guhitiramo umuntu ishuri umwana ishuri ntago ntavangura ryabaga ririmo yabaga mari ko ryari tarabanki ryaje kuzanyuma kuko umwana w'umutegetsi w'umutukomeye bo nta nubwo bazaga gutara ahitaga babajyana iburayi ariko no mu bazi butare noneho we ugasanga bamuhaye privilege yo kwihitiramo ahashaka fakirita ashaka kwiga ariko abatutsi bo no bajya basangaga byararanye ntabwo aribo gusa harimo n'abahutu bameze gutyo ariko noneho bukeye bose barabangira bakajya babangira noneho ntuze ubwo nyine regime yari yarahindutse kuva Habyarimana niho n'ikibazo cyakomeye kiri muri technique regionale bose barabangira ariko noneho waba ufite ukuntu wahaye ruswa so yahaye ruswa sekarije ari ministre w'amashuri yafataga ruswa imezite yabwiraga abagore be inshorekeze z'abatutsi kazi yari afite zikajya zemerera abana b'abatutsi kontre je ne sais pas combien barihaga bakareha abo bagore noneho zekarije akabaha abo bagore babohereje ibyo byarakoze cyane ku buryo abo bishe ahangaha ni kuri ubwo buryo bari baremerewe bivuze ngo batangaga amafaranga bakajya gutanga ruswa kuri za nshorekeza za sekarije ruswa y'amafaranga se n'amafaranga batangaga amafaranga baranayavugaga no kubona ntabyitayeho hari amafaranga icyo gihe cyose njyewe ntabwo narimo ndumva baratangaga mu masamiri samiri y'icyo gihe ntabwo yari make umwana agatanga samiri undi samiri undi samiri ugasanga umugore nsekarije yamuhaye nk'abana batanu azamuha akabakira akabandika ugasanga umugore wa sekarije w'inshoreke afite nk'abana b'abatutsi batanu bamuha minerivare bamuha ruswa kugira ngo abashe bamuhaye ruswa noneho akababwira umugabo bakandikwa ibyo ngo birazwi ntugire ngo hari ibanga ryari rikirimo wabaga yafite yagenda agashaka kuzamusohoza akayataka bigakunda kandi ariko utayafite ishusho hanyuma se nk'abana ubwo ni uburyo bumwe bwifashishwaga kugira ngo bagere muri kaminuza hari ubundi buryo mwaba muzi bwifashishwaga butari ubwo ubuzwi cyane ni ubwo ubwo ntihabuze dotoropetika ntizibuze ariko ubuzwi ni ubwo ngubwo ibivugwa ko abana b'abatutsi kazi kugira ngo bige muri kaminuza babanzaga gusambana na bamwe mu bayobozi ibyo hari icyo mwamubizi narabyumvaga ariko ntugire ngo hari n'igitangaje byarabaye kubaho byarabaye nuko nta kesi nahagazeho navuga ariko byarabaye biroye ibyabaye nyuma nta kuntu bitari kuba hanyuma ikijyanye nk'umushakashatsi iyo urebye ubona ibyo byose byakorewe abo batutsi bakoraga ubona byarabamariye iki cyangwa byarateguraga iki ibyo abatutsi bakoraga ni ukuvuga ngo ibyo bakorerwaga nk'ubwo mumbwiye uko kuntu batangaga ruswa kugira ngo babashe kwiga ariko ubona sekarije cyangwa n'abari abategetsi barabikoraga babona hari umusaruro bizamarira abo batutsi rega ntabwo bari bazi ko jenoside izaba jenoside buriya ni ikintu nacyo cyagiye kiza cyicuma ntabwo bari bagamije ko bigitangira
ntabwo ntabwo bari bagamije kumara abatutsi bashakaga gusa kujya bicamo none abatutsi bagaceceka ntibongere gutera amahane hanyuma bigeraho babaye ikibazo kirekire nyine abategetsi bariho bumva ubye nibo bavaho ubye no kuvanaho abatutsi nuko nguko Jenoside yaje ariko bigitangira kera ntabwo babonaga ko ari ngombwa kwica abatutsi bose bicaga bake noneho bigacicika bigacweza ku buryo ntabwo none se hari rebellion ugira ngo kayibanda yigeze ahura nayo hashwita ntabwo byashobokaga icyo gihe inyenzi zasaga nk'aho zatsinzwe ahubwo icyo wakwita rebellion ntibahabyara imana nyine baje kumuhinduka amahoro asigaye ari yose ntawe ukiganga umututsi none se dr murambabarira aho ngaho ngiye ntago nemeranyijwe namwe hari ahantu muvuze ko genocide atariyo batayibonaga batabonaga ko ariyo bariho bakora ariko nk'iyo urebye ama ideologi batayiteguye icyo gihe ntabwo bayiteguye ubona we hari abatekerezaga gutyo n'abazungu bajyaga bababwira bati buriya abatutsi mutabamaze babaza bamara biriya bitekerezo ni by'abazungu mu by'ukuri kugeza ari igihe abanyarwanda bibagiyemo kugeza igihe babyemereye ariko ubundi bigitangira siko byari bimeze nta tentative izwi ya total extermination y'igihe cya kayibanda ntayizwi hahishwe abantu benshi mu bufundu muri 64 hicwa benshi ku rusumo hicwa benshi mu nyambiriri ariko nyuma byarahagararaga ndetse abantu basigaye bakongera bagasubira mu byabo nta kundi bigenda urumva rero icyo gihe byafashe igihe kinini mu by'ukuri ideologi ya genocide yakomeye cyane kuri Habyarimana ariko bitavuga kwako gatekereza ko kwica abatutsi n'ubundi katarimo ikintu cya genocide none se manifeste de bahutu yateguwe nande yateguwe n'abantu benshi ariko abo berekana ntabwo ari bo bonyine bayiteguye sinabo nta nubwo cyari igitekerezo cyabo ubundi yateguwe na kiliziya gatulika ya perodin i Kabgayi urumva n'abapadiri bamwe babavugamo bitwa abashanwa na rinote abitwa ba ruvutu hanyuma babiha ba kayibanda bamenya bari barindwi benshi n'abarideri b'abaparimahutu bahariya nyamabuye kayibanda max niyonzima kariyope muri ndahabi munyambonera biri mu bitabo by'icyo gihe lisite y'abantu bageze ku 8 nibo basinye manifeste de bahutu ariko ntabwo aribo bari barayitekereje yari yaratekerejwe n'abazungu n'abapadiri bera mu buryo bwo gushaka gupfobya abatutsi kuko bari bagaragayemo abantu benshi bashaka independence kandi independence ntibashaka kuyitanga bivuze ngo itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi n'ishyirwa mu bikorwa ryayo ni uruhererekane cyangwa n'uruvange rw'abanyarwanda n'abanyamahanga cyane rega ntabwo abanyarwanda bari kwishoboza gutekereza jenoside no kuyirangiza abazungu babibafashijemo cyane n'umuntu mu bitekerezo n'ubwo nyine ntuzamitera yageze aravuga ngo wazamwereke ngo umufaransa wari ufite umuhoro ubuse bwo hari umuzungu ufite umuhoro ibitubaho byose ariko hari byinshi baba bateye hari ikintu kijyanye no kugira no kwiga muri kaminuza bigoranye ku batutsi noneho hari ukuharangiza umuryango mugari wa kaminuza abanyeshuri b'abatutsi bari babubayemo gutugereranyije n'aba bahutu
iyo barangizagamo byabamariraga iki ku isoko ry'umurimo ry'abagari bakene bo kurangiza hano byamaze igihe kinini abaharangije babahutu bakomeza bakajya mu mahanga mu Bubiligi muri Amerika mu Bufaransa mu Bushinwa muri Union Soviétique none abatutsi bakabohereza mu mashuri kenshi bagiboheza ku mashuri ariko akaba n'usanga yarabonye akazi muri ministere yarize nk'ibintu bya management usanga yabonye akazi muri ministere wenda afite umuntu bahaziranye yaramwintroduje ibyo nuko byari bimeze ntawapfaga ko amfite icyo gihe wararangizaga bari bakiri bake ugasanga leta yaraguporogaramye aho uzakora guhangayika ngo ugiye gushaka akazi ntabyariho nk'uko biriho ubu ngubu abantu bajyaga kwishakira akazi rwose kandi nanjye ngo bishakira minisiteri nibo babikoreraga kuko abandi babaga barakomeje amashuri batararangiza urabona ndangiza njya no kwigisha niganagana n'abitwa basengera remye disimasi bo bari mu Bubiligi barakomeje kwiga kiwe ndiho nkora mu mashuri ahangaha cyakora nayo nigiriye muri priva aho nayo nasabye ariko iyo ntajyayo baba baranyafegise aho minisiteri yanyafegise amfite ubwo ni ukuvuga muzinyeri gahamanya yagiye kunsaba muri minisiteri bivuze ngo bwa noneho bareka kunshyira ahantu cyangwa bamvanaho bari bashyize baravuga bati uyu nguyu twamuhaye musenyeri w'isave yamujyanye mu seminari bivuze ngo kurangiza ko abatutsi muri kaminuza cyangwa se no mu mashuri makuru bakabaha akazi bwari nk'uburyo bwo kubacinyiza n'ubundi kugira ngo badakomeze kwiga bari nk'uburyo bwo gutambutsa abana harimo kuvuga ngo umututsi wamuretse agakomeza mu mahanga ngo ntiyazagaruka ngo yazasanga bene wabo bahunze ariko ntibyari byo hari abari baragiye wenda atari na leta ibohereje ubugiye ukabona baragarutse ndetse bataye ababyeyi babo mu mahanga ntabwo byari byo kwari kwiyumvira nabi gusa abo basore inkumi zari nkeya z'ibiganiro tugere ku kijyanye namwe ku giti cyanyu mwebwe kugira ngo mugere muri kaminuza ni ubuhe buryo mwakoresheje kuza kuhiga narangije muri college du christrois wa Nyanza hanyuma banshyira kuri lisite muri faculté de lettres nka kwa kundi nyine babigiriraga n'abandi twari twararangije muri habaga section literaire gusa twiga kiratene n'igifaransa ntabwo washaka kuvuga ngo letre ngo ntabwo wazishobora urangije muri koleji y'i Nyanza ariko ntabwo sinkibuka neza uko byagenze niho banshyize hari kumenya nta handi nanjye nashakaga ntaho nari nabigeze ahantu ushaka hanyuma nagira ngo mbabaze ku kijyanye na no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi iyo urebye ubona usibye ko dufite leta ifite politike ibyemera ikanabishyiramo ingufu zijyanye no gukangurira abantu kubibyumvisha abantu ariko ubona hatari ingufu za leta hatari politike ya leta ibyemera ubona byagorana kugira ngo abantu babikore muri urwo rwego rero iyo ndebye mbona uruhare amadini ubona nk'abo ubona uruhare rw'amadini mu ishyirwa mu bikorwa rya jenoside n'itegurwa ryayo ushyizeho mu mibare waruha akangahe amadini gushyira mu mibare biroroheje kuko ubundi uroye amadini ukuntu yari ameze hari n'ababyanditseho basama b'abafaransa bagize uruhare runini cyane kuko igihugu kirimo abakirisitu barenze 80
akirisitu bagaturika proso abaki 80 ku ijana eh urumva none se abicanye bavuye hehe niba bo banatari bo abikoze toni ni ne amadini yabigize mu ruhare rukomeye n'usugereranye je n'amadini n'ibintu byo kwigisha by'abatutsi abahutu batwa nabyo yabigize mu ruhare rukomeye ari mu byadukanye kandi ntuzibagirwe ko kiriziya ya gatulika muri ayo madini ariyo yari ishinzwe amashuri nibo leta mbiri yari yarahaye amashuri nibo bigishije Jerigori Kayibanda cyangwa bariya bose bamufashije ba mbere n'abantu b'abakirisitu ndetse bakoze seminari nkuru ya Nyakibanda urumva ene no kuva ideoloji niho yari yaragandi ideoloji ya moko yaje kuva mu Jenoside niho yari yaragandi hari igikorwa cy'umwihariko nkuko ngoko ujya kubona ukabona wenda nk'umutwe wa politiki ugize anniversaire cyangwa se kwizihiza imyaka umaze hari igikorwa cy'umwihariko hari nka anniversaire cyangwa se manifeste yaba yarakozwe n'abantu ze n'abanyamadini kuri icyo aganisha nko kuri Jenoside oya bahega baguye mu isoni wenda bari kujya bayikora iyo biza gukundana bikarangira ibyaba ari byo bikunze ndavuga mbere ya Jenoside kuri abatutsi nk'umwite hari nk'igikorwa cyagaragazaga ko yenda baba bariho bategura Jenoside nda mwavuga muti wenda nka padiri cya musenyeri wa kiriziya gatulika cyangwa se wangirikane niba yaririho baba baragiye nko kwigisha nk'ahantu nko bakoresha nk'ibiterano ibyo ntabyo nzi ntabyo nzi ariko hariho amadini ashyira imbere abayobozi bashyizweho n'abazungu n'abapadiri bafite ideoloji y'amoko ibyo birazwi babashyiraga imbere wenda bitavuga ngo abo bategetsi bazakora Jenoside ariko bitangiye kwevolva bero Jenoside ntabwo bigeze babidenonsa bati abantu bagiye gukora ishyano n'imutabare ahubwo hari n'abapadiri nabo wasangaga bashenye kiriziya bazisenya ku batutsi b'impunzi noneho ntawakabya ngo avuge ngo bose no harimo n'abapadiri b'abatutsi byateye ikibazo kuko bo ntabwo bigeze batekereza gukora Jenoside bari kuyikorera ndetse tongo urumva ko mu kiriziya naho ubwaho hari za contradiction ariko kiriziya usanga nyine irwanya abo bapadiri b'abatutsi yifuza mfite ko kiriziya yaba imputu ibyo byabayeho ntubira ahubwo biracyakora n'ubu ngubu biracyakora none se hari nk'ikijyanye no kwibuka Jenoside yakorewe abatutsi usanga nk'uko mwabivuze abishwa benshi bari abakirisitu ariko ubona uruhare rw'amadini kuri gahunda yo kwibuka nta ubona hari idini ryaba ryarateguye gahunda yo kwibuka mu rwego rwa niveau national bafite ukuntu babihungahunga ukuntu ntazi ntabwo byo kwibuka ntibatinyuka kubibuza ariko ubundi baravuga ngo imana ngo niyo izareba ku bintu byagenze ngo nta muntu wari ukwiye gucira urubanza undi nimeye mushoze ko gacaca ibintu byo kwibuka bizura gacaca iki ubona atabikunze nese ubona uko bigishaga amacakubiri ubona n'uko bigisha kwiyunga ubona byibura wabigereranya kwiyunga se ntabyo mbona ajye bigisha ibyo kwiyunga ntabyo mbona babyigisha hehe ariko ni erega baranabyigishije kare kose none se urukundo ni iki ivanjirisi ivuga iki si urukundo se si kurinda abantu amacakubiri
urwangano none urwangano rugeze kuri Jenoside kandi n'ibisonga bya kiliziya biyirimwo gusa umuntu yamenya bivuga ate nyine ko hari ari kiliziya yatahwe cyarayitashye kabisa ubona ute kiliziya gaturika by'umwihariko ubona ute iramutse ikanguriye abantu uburyo bwo kwibuka bwo kwanga Jenoside n'igisa nayo cyose ubona ute byagira ihe impact cyangwa izihe ngaruka mu myaka iri imbere mbona abantu bamenya ko bakwiye kugira kwicuza ibyakozwe kuko hari benshi ubona basa nk'aho batabyitayeho kandi barabikize mu rware wenda baba babonana na musenyeri kanaka n'abari kwameza ibi bintu bibatere umwete byagira byafasha abantu kurushaho gukira mu mitima no kubaka ibintu bizima shyashya ku buryo bwihuse byafasha nyine byafasha bamwe bagiye babipinga ukabona ntacyo bitayo kandi nyuma ukazanabona bagaragaho n'ibintu bya Jenoside ibyo byose bifite ukuntu bikurikirana abantu akinumira ntavuge ariko wazajya kuwumva ukumva arakekwaho ibintu ubugambanyi abantu bapfuye azi aho ari ntacyo yafashije ibyo byabayeho cyane nk'ubu ubonanye na ariko rero ugasanga mu kiliziya n'ibya bindi ugasanga hari n'abapadiri banemeye gupfa kubera impunzi zari zabahungiyeho z'abatutsi bari abahutu nabyo byabayeho biraruhije rero gufata ikintu cya jujoma global kuvuge ngo bose bakoze bimwe barabije ariko noneho uroye danasambu iyo kiliziya gaturika iza kubyamagana tuvuge kiliziya gaturika yonyine gusa ntabwo byari kuba yari bifitemo uruhare bivuze ngo n'ube byamaganye ubu nta jenoside iriho ibyamaganye se uko ntayo bafite guhagarika icyo mvugira ku byamagana ushobora kurenganura umuntu yarishwe nk'uko tubibuka tuba turiho tubarenganura nicyo mvuga nyine byabaho bifite byinshi byafasha ubu se nk'ubuhuye na papa wa kiliziya gatolika ku kijyanye no kwibuka cyangwa n'uruhare rwa jenoside ku kijyanye n'uruhare rwa kiliziya gatolika mu rwanda wamubwira icyo wamusaba iki papa ari kure ari kure na jenoside yo mu rwanda yizi nabi ni ukuvuga ntabwo azi cyane icyo uko byagenze nyine mwamubwira iki nk'abantu mubisobanukiwe twamubwira yuko yafasha kiliziya ye kurushaho kuba inyirisitu ubundi se si inyirisitu ofisiye roma ariko ugize utya ukagarata gato ugashakisha wasanga abanyabyaha ni benshi kandi bijyanye n'ubwo bwicanyi dr nababajije ibibazo navuga ko ari byinshi ngereranyije yenda n'ibyo ntari nateguye ariko birashoboka ko muri ubu bushakashatsi bwo kwandika kubika gusigasira amateka ya jenoside yakorewe abatutsi birashoboka ko hari icyo naba ntababajije hari icyo mwebwe mwambwira naba ntababajije ntacyo namenya utabuze utabajije ubwo ni wowe aho uzibukira n'ibintu bye ni uko wenda bigutwara uburyo udafite usanga ahangaha sinzanga kugusubiza murakoze cyane murakoze yego